Yesu yakora ibintu bine. Icyambere yarasenga. Yesu yarasenga pe hagati y'amasaha 3 n'ane. Yarasenga. Arabantu kubera ko batabimenyereye gusenga adashobora gusenga iminota irenga 30 ahita abura ibyo avuga. Ariko gusenga bibira avuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga. Kandi mugumye kuba maso musabira bera bose. Icya kabiri Yesu yakoraga byari gutegura abigishwa. Ni ikibazo twagize mu karere k'ibiyaga bigari dufite abigishwa bake. Dufite abigishwa bake. Ariko yaba amatorero yose yashira imbaraga mu gutegura abantu kuba bigishwa. Umwigishwa n'umeze nk'uwamwigishije. Hanyuma umwigisha mukuru dufite ni Kristo. Ni byiza ko dusa na Kristo muri byose. Mu mico no mu myifatire. Hanyuma ikindi Yesu yakora byari biterane by'abantu benshi birimo abantu ibihumbi byinshi. Natangajwe n'imbaraga yari afite kuko yashobora kwigisha abantu ibihumbi 20 nta mikorofone afite. Nari mvuze ngo ibihumbi 20. Iyo bavuga ngo yahagije ibihumbi 5 udashizemo abagore n'abana. Nubu hano tubaze twasanga abagore n'abagore aribo benshi n'abakobwa. Tekereza rero kwigisha abantu 20 nta mikorofone kandi akabibasha. Ikindi Yesu yakoraga kwari ukwita kuri sosiyali. Yesu yitaye kuri yarazi ko abantu bakeneye umugati, yarazi ko abantu bakeneye icyo kunywa. Yesu yarasuye aho bapfushije. Yesu yabanye n'abanyamubabaro mu buryo butandukanye. Nibi nabyo ni byiza ko tubyibuka nk'itorero. Hanyuma nagira ngo dusome Luka 11 umurongo wa mbere. Luka 11 umurongo wa mbere. Haravuga ngo nuko ari ahantu hamwe asenga, arangije umwe wo mu bigishwa be aramubwira ati, "Databuja, twigishe gusenga nk'uko Yohana yigishije abigishwa be." Amen. Aha. Akabazo rero nshaka kubabaza. Gusenga birigwa. Musubize yego cyangwa oya. Gusenga birigwa. Kandi tudasenga amasengesho yanditse nk'ayababa shuti bacu. Hari abashuti bayandika ku isi yose bakavuga amasengesho amwe. Hanyuma ni gute tubyiga? Umubebe iyo ariho ariga kuvuga atangira avuga hajya ahera kuri papa cyangwa mama. Papa. Kubera ko ahera kuri papa nabyo. Hanyuma bikazagera igihe akavuga interuro, ikagera igihe akavuga icyongereza n'igifaransa cyangwa n'izindi ndimi biterwa. Abana bari munsi y'imyaka 5 bashobora gufatira byibuze indimi 4 icyarimwe, akazivuga mu buryo bw'ubuhanga. Hano uyu mwigishwa yabonye Yesu asenga, arangije aravuga ngo twigishe gusenga. Ntabwo ndi buvuge ibyiza byo gusenga, ariko kimwe mu bintu nzi byiza mu gusenga, waramutse usenga neza ukabura umunyamasengesho mwiza, nta hungabana wagira, nta gahinda gakabije wagira, kuko ibyakaguteye agahinda uba wabisohoye ukakira ihumure ry'Imana. Gusenga ni ibintu byiza wongeyeho cyane. Bikwiye guhinduka nk'uko ifi iba mu mazi, bikaba ari bwo buzima bwacu. Hanyuma gusenga birigwa, yego. Dufite abantu basenga nabi, bitubahirije amategeko. Umuntu agizwe n'ibice 3, umwuka, ubugingo n'umubiri. Urusengero rwari rufite ibice 3, hanze, ahera n'ahera cyane. Yesu yavuze amagambo 3, musabe, mushake, mukomange. Isengesho riba ryubahirije amategeko cyangwa se riba ryujuje ibisabwa iyo ryubashe ibyo bice 3. Reka duhere ku ihema. Hanze habaga igicaniro ahantu abaturage bose bagarukira
bazanye ihene n'intama baje gusaba imbabazi. Hari abantu bakijijwe bagarukira muri mbabarira, ariko ntibageze ahera ngo batoranyirizwe kuba ishanga ryera abatambyi n'abami mu bwami bw'Imana. Nta nubwo bageze ahera cyane muri ofisi y'Imana. Kubera ko ahera cyane niho honyine haba isanduku y'isezerano, niho hava amabwiriza Isirayeli izagenderaho umwaka wose. Umutambyi yinjirayo rimwe mu mwaka kandi akabanza kwitambira icyo gitambo, hanyuma agatambira Abisirayeli. Yabaga yambaye umunyururu, kubera iyo winjirayo ufite amanyanga. Nta nubwo yabaga ari amanyanga akabije. Niba Imana yaravuze ko umutambyi yambara imyenda y'umweru, hanyuma umutambyi akibesha akambarira ku ikabutura y'umukara, ntabwo yagenda ngo agaruke. Abantu basenga n'ingeso, abantu basenga n'ibintu mu mitima. Imana ishimwe ko tutakigwayo, Imana ishimwe ko tutakigwayo. Ariko urebye ibintu abantu basengana, ntabwo byoroshye, ndaza kubigarukaho. Ni byiza ko turenga hanze tukagera ahera cyane. Uzi ukuntu Yesu yavuze ngo igihe cyiza kandi kirasohoye, abasenga Data bakwiye kumusengera mu mwuka no mu kuri. Imana ni umwuka, ishaka ko n'abayisenga bayisengera mu kuri no mu mwuka. None aho hantu mujye mwumva tuhagera, aho mvuze yitwa ahera cyane, mujye mwumva tugerayo neza. Cyangwa tugarukira ahantu hitwa mu marangamutima, mu gice cyo hagati cyitwa ubugingo. Aho hantu iyo hageze, iyo wagize amahirwe yo kuhagera, nawe ubwawe urabimenya. Hari abantu bazi kuvuga, basigiwe kuvuga. Ariko abo bantu iyo yagize amahirwe agakandagira ahera cyane, ahita yitonda akavuga make, kubera ko mu kubaho kw'Imana ntiwabona ibindi uvuga. Uzareba iyo umuntu yasenze nk'itatu yiyirije, yasenze neza, uhita ubona ari umwana mwiza. Hari ukuntu nyine ari umwana mwiza, nubona umubiri waje ukabona utangiye guporoma ukavuga ibi bibonetse byose, uzamenye ngo ubwiza bw'ahera cyane bwashize. Ubundi hari ukuntu umuntu yageze ahera cyane yitwara. Kugeza aha muri kunyumva, yego, gusenga biriko. Hanyuma ndashaka kubabwira utuntu icumi twonyine twadufasha kumenya gusenga. Icya mbere ni pe icumi bakoresha mu gusenga. Pe, inyuguti ya pe icumi mu gusenga. Icya mbere, bikwiye kuba priorite. Gusenga bikwiye kuba priorite. Priorite mujya mubona muri y'imodoka zabaye nyinshi mu muhanda. Amategeko y'umuhanda avuga ko iyo hagiyemo umupolisi asimbura ibyapa byose, hanyuma akavuga ngo ndategetse ziriya nizize, ziriya nizibe ziretse. Nibyo bita priorite. Nagira ngo mbabwire ngo ibintu byose dukora byose bikwiye kubanzirizwa no gusenga. Muri iki gihe cy'akavuyo k'ibintu byinshi, ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, n'ibindi bintu byinshi nyine duhigwa n'ibintu byinshi, gusenga bikwiye kuba ari byo bibanza. Ntuzagira ikintu na kimwe ukora utabanje gusenga. Hari umwana umwe twabanye ahantu hamwe nigeze kuba hakugiriya, uwo mwana yiga mu wa gatandatu primaire munde, yari afite nyirakuru w'umurozi. Narimvuze w'umurozi. Hanyuma abadayimoni babwira nyirakuru ko afata uwo mwana akamutambaho igitambo, akamuha uburozi agapfa. Noneho uwo mwana twarasenganaga, yari umwana yuzuye umwuka wera kuva ari mu wa kane primaire, afite umwuka wera mwinshi. Apana ibintu abantu bigana, oya, yari afite umwuka wera. Hanyuma ava ku ishure ashonje, asanga nyirakuru yamuteguriye ibiryo birimo uburozi. Umwana arangije arahumiriza, azamura ikiganza, "Mwami Yesu." Akivuga "Mwami Yesu" ahita connecta mu ijuru, avuga mu ndimi.
nyirakuru yicaye mu murere aha amwitegeye amureba. Nyirakuru we igihe umwana arimo kuvuga mu ndimi, nyirakuru yabonye umuriro umanutse mu isahani y'ibiryo, umuriro uraka mwinshi. Umwana yavuze amina, umuriro urazima. Ntabwo yari azi ibiriho biraba. Igihe nyirakuru ahita arasimbuka afata yasana avuga ngo mwana wanjye umbabare nari nkwishe. Mwagiye musenga koko? Mwagiye musenga ko ari igihe uzajya ibihumanya utabizi? Abanyafurika bararoga. Uzi ko guha ibirayi ipusi zikavugira mu nda ntazo wariye? Wariye ibirayi ipusi zikavugira mu nda. Bazi shimi ku rwego rutarabaho ruri mpuzamahanga. Mwagiye musenga? Uzi kubyuka ukagwa mu munsi ubona isazi igira amaso manini ariko ntireba, ibintu byose igwamo, mu mazi igwamo, isukari igwamo, ibintu byose igwamo kandi ifite amaso. Uzi kujya ugwa mu munsi ukajya ubyuka ukagwa mu munsi n'ukurikiye ukawugwamo, ntahishurirwa, ntayerekwa, ntaca Imana yavuganye nawe, ukajya ugwa mu munsi gusa. Birabishe gusa. Ntaco izakora itamenyesheje intore zayo. Ntaco izakora itamenyesheje intore zayo. Nagize mama w'umunyamasengesho. Mama yari umunyamasengesho pe no ku mubiri. Yari afite ibimenyetso bigaragaza ko asenga. Yashobora gupfukama amasaha arenze ane. Hanyuma umunsi umwe Imana iramubwira ngo ejo saa yine z'amanywa ntuzagira ahantu njya, hari umushyitsi azagusura kandi azaba ari mubi. Hanyuma arabyuka arategura asengera urugo rwose, saa yine z'amanywa umurozi aba arinjiye. Wahezi wo hafi mu muryango utagira ngo yari uwa kure, wo hafi. Hanyuma mama aterura isengesho akivuga ngo umwami Yesu wa muruzi avuze induru, abadayimoni barasha, abantu b'Imana baratinyutse, ntuzapfe kubigabiza, Imana iba mu ruhande rwabo. Baramu yaravuze ngo abonye intare ngo uryamye hagati muri bo. Hanyuma aramubwira ngo nguhaye amahirwe, akira Yesu umwami n'umukiza cyangwa usubirane ibintu byawe. Aravuga ngo ndamutse nihanye ngo abakurambere banyica. Kumbe uwo mugore yari atwite, umupfumu aramubesha ngo azaze kwica abana b'iwacu ngo nibwo iyo nda atwite azayibyara. Abantu ni abagome. Icyabaye ni iki? Icyabaye ni uko yagiye atihanye. Hanyuma yandaje kuyibyara, ayibyaramo umwana umutwe utifunze neza, ubwonko buri hanze. Uwo mwana ahita arapfa, wa muruzi ahita arasara. N'ubu ni umusazi. Yarasaze. Hanyuma muzajye musenga. Gusenga bikwiye kuba priorite. Icyabaye ni iki? Ntimwumva ko umurozi yinjiye iwacu? Ku muryango aho yinjiriye bahiciye inzoka 9 buri gitondo, bagasanga haryamye inzoka. Kubera iki? Iyo Bibiliya ivuga ngo ibirenge byuzanye inkuru nziza ni byiza ku musozi, umunsi haje ibirenge bibi iwawe uzamenye kuzagwana nabyo. Ubu hari umukozi yakwinjira mu rugo rwawe ukararujyana n'umugabo, ari umukozi gusa wakiriye. Ubu ushobora kwakira umuntu muri shopu yawe ugahita ukinga imiryango ugasubira ku isuka. Mwagiye musenga? Gusenga bikwiye kuba priorite. Ntabwo tubikora kuko baturarikiye 40 hano, ntabwo tubikora kuko mushumba yadushuhije cyane ngo dusenge. Oya, gusenga bikwiye kuba uko umutima utera. Dukwiye kuba dusenga. Icya kabiri, kugira ngo usenge neza bisaba perseverance. Perseverance ntabwo nzi niba ndi bubyite kwihangana, birajya nko gusa. Guperesevera ni ukunyura mu nzitizi, ukamena ibikuta, ukagera ku ntego. Niko gupersevera. Ni ukwihangana ugaca ahantu hagoye. Kubera ko gusenga kugeza igihe Eric izasenyukira. Gusenga kugira ngo uzarenge ibyo bakuzinze n'amagambo bakwatuyeho. Reka mbabwize ukuri. Muri deliverance iyo turiho turirukana abadayimoni biroroha. Ariko kugwana n'umwuka w'umuntu uriho,
uvuga ngo mu izina rya Yesu agasubiramo ngo mu izina rya Yesu. Kwirukana abadayimoni bari mu muntu biratworohera, ariko kwirukana umwuka w'umuntu ukugwanya nico kintu kivuna kuruta ibindi byose. Umuntu wiriza akiriza, umuntu usenga nawe agasenga. Ntabwo nzi niba mwumva neza icyo ndiho ndavuga, ariko iyo bakwaturaho nabi bakajya ngo kandi wagakobwa uri indaya ntibagufashe nturasambana na rimwe, ariko bakajya bakwaturaho gusa kuri indaya, baba bariho barakubakira igicu hejuru cy'umwijima. Ni ukuvuga ngo uzahora urwana n'icyo gicu. Come on. Igihe Yesu yari i Getsemani, hari abantu bazi ngo Satani abikuzimu. Mwese niko mubizi. Ntabwo ari byo, ntabwo Satani abikuzimu. Satani yamanukanye na kimwe cya gatatu cy'ingabo zitazwi umubare. Satani ni ikiremwa, ntabwo ari umuremyi, ntabwo abera hose icyarimwe, ntabwo yabaho hose icyarimwe. Noneho ariko ari strategique, yahise afata ingabo azipanga mu migwi ine: abatware, abafite ubushobozi, abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Satani ntari ikuzimu, ntabwo ndi buvuge kuri buri mugwi, sibyo naje kuvuga. Satani ari mu kirere n'ingabo zatoranyijwe zitangira amasengesho y'abera. Iyo usenze isengesho riri mu mubiri, ayo masengesho yose barayatoragura, kuko Satani yigira marayika w'umuco, ahita aza akaguha ibisubizo bijya nko gusa n'ibyo wasabye. Niyo mpamvu umuntu akubwira ngo urega ngo uriya muhungu ngo naramweretswe ngo uko azaba umugabo wanjye. Weretswe n'Imana yahe? N'Imana yahe? Hanyuma Yesu igihe yari i Getsemani, rero ba badayimoni bose mvuzeho mu migwi ine baraje bubaka igikuta hejuru ye, isengesho ryazamuka bakarifata, bagwana inkundura. Hanyuma Imana ibonye Yesu agiye kunanuka, yohereza marayika mukuru, nubwo ni chef d'etat majoro, aramanuka baca irembo mu kirere ngo bamugeraho, bamusubiza mu imbaraga. Abwira ba Petero ngo mubyuke tugende ndakomeye, numvise imbaraga z'umutima zije. Reka mbabwize ukuri, tugomba kumena ibikuta tukagera ku Mana. Niyo mpamvu isengesho risengewe mu mwuka rimera nk'isasu. Isasu ryoroheje rishobora kugenda metero 900 mu isegonda. Afite umuntu yishwe n'isasu ntabwo yumva imbunda iturika, kuko iturika deja yarangije gupfa. Imbundi turika nyuma, isasu ryagiye kera. Ni nako bigenda. Iyo usenge mu mwuka, isengesho rica muri ba badayimoni rigahita, bagasigara bahumbaguza bibaza ikihanyuze. Ntabwo baribona kuko ryasengewe mu mwuka. Ariko gusenga ubyuka, ugasenga wisiga amavuta, wambara ipantaro, ayo masengesho usibye abadayimoni nta nubwo yakwirukana ipusi. Nta kintu yakumarira. Tugomba kuperesevera. Icya gatatu, pe ya gatatu ni plan. Ni byiza ko dusenga twakoze plan, apana gusengera mu kavuyo. Si byo se? Ni byiza gukora plan yo gusenga. Kirazira gusengera mu kavuyo. Hagiye dusenga, dusengera iki? Nyambona abantu mu madini amwe namwe bategura amasengesho ngo y'iminsi 120, ngo y'iminsi 600. Reka mbabwize ukuri, niba iminsi 3 ya Esteri yarahagaritse jenoside, hajya umuntu amara 120 bimeze bite? Kuko nta purani, ntituzi icyo dusengera, ntituzi n'uburyo dukwiye gusenga. Murebe hano mu gisirikare hari ibisasu bihenda nka rokete. Ni igisasu baremeye kumena brende, ni igisasu baremeye bakoreye kumena beto. Noneho ndebera nk'umusirikare yafata icyo gisasu gihenze kiri hejuru y'amadolari 200 kimwe akagitera nk'inyoni, ntabwo bamutwara indera. Muzi ibisasu mwirwa mupfusha ubusa, nta brende zihari.
ugasenga utazi icyo usengera nta plani nta Yesu yavuze ngo ikintu cyose muzasaba mugishizeho umutima data twese azagikora akubwira ngo wicare hano uvuga ibintu bidafashije byibuze wabaye twagiye gusenga ahantu umuntu arantangaza pe uwo muntu yarantangaje muzi ukuntu yasenze n'umuntu amaze imyaka 19 nta mwana arabona aracategereje urubyaro ariko yarasenze abwira Imana ngo mana sinzabyabagira hari saa 9 y'ijoro abwira Imana ngo nsenge ibisekuru bitanu bizankomokaho ntihazabemo umurozi ntihazabemo umutinganyi ntagire uzapfa yiyahuye ntagiye n'uzabyara ikinyenda ndamureba sanga sinkijijwe numva najya kwigira nk'umubatizo kubera ko ngiye mfite abahungu babiri sindasengera abagore babo sindasengera abuzukuru babo sindasenga kandi uwo muntu ibyo yize azabibona niba ashobora guprojecta mu myaka 500 azisengesho ry'ukuri none uraza mu kubaho kw'Imana ukavuga ubusa ibirayi izuba ryavuye imyenda baramvuze mbega ibintu biciriritse we muri 40 tugomba kuba dufite plan y'ibintu twifuza kw'Imana izana mwimpinduka muri iki gihugu n'amahanga ye plan cyakane pe yakane kwera isengesho ritarimo kwera ribyara imihango ikintu gituma Imana itadusubiza nuko dusengana amanyanga dusenga nta kwera kurimo Bibiliya iravuga ngo hahirwa abantu bafite imitima iri pire kuko aribo bazabona Imana hahirwa abantu bafite imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana reka mbabwire ikintu cyantangaje ngiye muri Isirayeli Yesu yaravuze ngo nujya gutanga ituro ukibuka ko ari icupfa usiga itura aho ugeze ubanze ujye kwikiranura uzatura ubutaha muzi ikintu yaravuze iyo uvuye ruguru mu majyaruguru ya Isirayeli umanuka i Yerusalemu ku muntu w'umugabo azi kugenda mu butayu agenda iminsi 5 hari n'abakora iminsi 7 n'amaguru ndebera ubwo uzi ikintu yaravuze umuntu yavuye mu majyaruguru ya Isirayeli akamanuka i Yerusalemu ageze hafi y'urusengero akibuka ko ari icapfa n'umuntu yasize adatunganije ubwo yagenze iminsi 5 asiga ituraho igitambo ashake abamuragirira iyo ntama cyangwa iyo hene ahita azamuka indi minsi 5 yikiranu hanyuma ahita amanuka indi iba ingahe 15 atanga igitambo azasubira yindi nubwo byagusaba ikiguzi kingana gutyo uzasengane kwera ntabwo Imana yakumva usenganye ingeso zitarimo kwera murebe hano mbabwire iyo dufate kwiyara umwe uyu ari umwenda w'umweru ufashe umwenda w'umweru uri mu kizinga kirabura ukawutera ipasi utekereza ko iki kizinga kizongera kuvamo niko mubitekereza bihita bihinduka pati imwe y'umwenda ntabwo kizongera kuvamo iyo ufite ingeso yakunaniye uri umutinganyi urasambana wakuyemo inda urangana ugahita ubikoreho amasengesho y'iminsi 40 ntuzongera kubikira ubuzima bwose kubera iki ikintu wiyirijeho cyakunaniye ubugihaye imbaraga gute iyo twiyiriza umubiri urananuka umubiri uca bugufi umwuka w'akasa nukuvuga ngo ibije byose urakira Yesu yavuze iki yaravuze ngo nujya gusenga uzakingure hanyuma ukinge data ubwiriye mu gwiherera azagusubiriza ahiherereye kubera iki yavuze gukingura ukinjira ukongera ugakinga nukugira ngo bya bintu byose bidatunganye bitagusanga hera ukabyirizanya uzi ko hari umuntu atangira gusenga akivuga ngo umwami Yesu agahita atangira kureba agafilimi
akareba agafilme k'ubuzima bwe niba yakonegise ku maganya niba yakonegise ku muhungu bateretana niba yakonegise ku areba agafilme mukazarinda murangiza gusenga atazi aho yarari mwagiye musengana kwera cya gatanu pe ya gatanu ni purpose gusenga bikwiye kuba bifite intego ni iyihe ntego yo gusenga iyo dusenga ni iyihe purpose dusenga ngo tugere kuki dusenga ngo habe iki mwari muzi abantu bose basenga iyo baba basengana intego nzima umunsi umwe abakunda kunkurikira urugero ngiye gutanga bararuzi navuye hano I Kigali njya gusengera ku musozi umwe wo mu majyepfo kera bicemewe kera hanyuma uwo musozi bawuzamuka amasaha abiri abawugiyeho ubwo barawumvisha noneho mbona abantu bazamuka bikoreye amabuye noneho ntekereza ko hejuru hari umushinga w'inyubako ariko numva ndananiwe nari maze iminsi mfite akazi kenshi numva ntawuye ndi bwikorere turazamuka tugiye kugera hafi y'aho basengera mbona abantu batangiye kwiherera bahirika amabuye umuntu agafata ibuye akaritongera mwami iri buye ni ikibazo cyanjye akakivuga mu izina uko ndihiritse ritazagaruka niko mpiritse umugabo tubana mu buriri ibaza umugore uhirika umugore umugabo we ibaza umugabo yicaye mu iteraniro ahirika muzi ko dufite abarokore yicaye mu rusengero afite isezerano ko umugore babana azapfa akarongora undi murebe hano murebe kendo ndababwiye nzi ukuntu bikomeye uzi umuntu ajya gusenga agahirika umushumba ku ntebe abantu ni abagome kandi imbaraga akoresheje aguhirika urebye izo mbaraga zatumye yikorera ibuye isaha n'igice abantu bafite ubugome niye papa si yo gusenga niye papa si yesu yaravuze ngo nusenga ntugasenge ngo abanzi bapfe uyu ahubwo nibasonze ubagaburire nibagira inyota ubahe icyo banywa nibwo uzaba usenze neza ikibi cye kukunesha uneshesha ikibi icyiza uzi umuntu ajya mu masengesho ngo umwanza wapfe barokore n'abagome niye papasi kandi bafite n'imirongo ibashigikira umurozi ntakabeho ibyo byari mu isezerano rya kera mu gihe cy'ubuntu imana iramutse yica yahera kuri wewe ni ukuri kose imana iramutse yica ntabwo waba wicaye hano uzi inshuro imana itubabarira nishimira agahoraho ntimeze nk'abantu gusenga ni byiza papa si ni iyihe bibiri avuga ngo murasaba ntimuhabwe kuko musaba nabi pe ya gatandatu ni ugusenga wishingikirije ku masezerano y'imana amasezerano y'Imana gusenga wishingikirije ku masezerano y'Imana ni izihe promese zanditse muri Bibiliya Imana yavuze ku buzima bwacu Bibiliya irimo amasezerano ibihumbi bitatu irimo imigisha ibihumbi umunani ikibazo ntituzi aho byanditse nababwiye ubushize harimo amagambo abiri promise zi imana yasezeranye naye amasezerano ijambo rivuga ngo ntutinye yanditse inshuro 365 ijambo rivuga ngo ntukiganye yanditse inshuro 350 noneho hitubara inshuro tubyuka twatinye inshuro tubyuka twiganyira kuko ntituzi amasezerano y'imana yanditse muri bibiliya nyamara umusore uri hano yenda gukora ubukwe ahuye na bosi umwe mu bakomeye hano bayafite
ahubwo bati ntutinye ndi kumwe nawe ubukwe nzabugukorera. Yagendera mu ijana n'inani yumva bizemera kandi bishobora no kutemera, ivuga bikaba, itegeka bigakomera, yibeshaho abantu yo yavuga ukumva ntubyizeye. Hano kera nigeze kubabwira ngo ibindi bintu byose turabyizera ukuye mu Imana. Uba amazi ngiye kuyanywa sinzi uwayakoze, sinzi niba ataroze, kandi nyanywa nyizeye. Iyi nzu bayubaka ntitwari tuhari, ishobora kutugwaho twese tugapfa, ariko twicaye dufite umutekano. Umumotare utazi niba afite permis, utazi niba agwara igicuri, ujya kuri moto akagutwara ukumva urabyizeye. Iyo winjiye muri bisi ntubanza kubaza ngo hajya ngo wakoreye permis ryari, uzi gutwara, ujyamo akagutwara tu. Usiga umukozi mu rugo ukamusigira umutungo wawe n'abana bawe ukumva urabyizeye, ntuzi se, ntuzi nyina, ntuzi ibikomere atunze, nta nirangamuntu yufite, ukabyizera. Nyamara Imana yavuga ngo ntutinye ndi kumwe nawe ukumva ntubyizeye. Imana itubabarire gusa. Iyo dusenga twishingikiriza ku masezerano y'Imana cyangwa dupfa gusenga gusa. Ntabwo nzibagirwa umupapa umwe yaguye mu gico cy'abacengezi, hanyuma asenga amagambo abiri gusa, abwira Imana ngo Mana, niba imirimo nagukoreraga irangiye unyeze unyure amahoro, kandi niba ngifite ibyo kugukorera nkure mu maboko y'aba bantu. Habahubutse umushefu wabo ari munsi y'umuhanda aza yiruka, aravuga ngo mwafashe bande, asanga bamupfukamishije bagiye kumwica. Aravuga ngo yo uyu ni umushumba wanjye, ngo naramunaniye gusanjya mu ishyamba wari kuyu n'umwana w'Imana. Ahita aramufata amusubiza mu modoka aragenda. Ntibisaba gusenga ijana na makumyabiri, bisaba umutima. Tugomba gusenga na kwera, kwishingikirije icyo Imana yavuze. Hakuri kuvuga Mana baranyanga, ndashonje Mana, ndakenye Mana, ibyo bintu ntukajye imbere y'Imana ngo uvuge amatiku. Ujye wibwira ngo Mana wavuze ngo. Iyo uvuze icyo yavuze ibyumva kuruta iyo uvuga ibyo itavuze. Peya karindwi. Ni byiza kwihererana n'Imana muri babiri, kuko Yesu yasenga wenyine. Imana ikunda ubuzima muri prive, apana gusengera gusa muri rusange. Rata hari imbere y'uburiri bwawe ukwiye kuhagira icyumba cy'amasengesho. Nta kintu kijya kinezeza nk'iyo ndi kugenda ni jyenyine nta wundi muntu turi kumwe. Mbwira Imana intege nke zanjye nkayibwira utuntu twose nkavuga waw, ndaruhutse. Ntukajye usengera hano gusa. Oya, hari abantu batunze Imana iba mu rusengero. Ukwiye kubaho ubuzima Imana igukeneye mu ibanga. Kubera ko mwari muzi abantu bazinutswe kwatura, kuko baturiye abantu bakabivuga. Mwari muzi abantu batangiye ibyifuzo muri rusange ejo bikabatanga mu rugo. Ni byiza gusenga, ariko ni byiza gusenga wihereranye n'Imana. Niba ushaka gusuka umutima wose imbere y'Imana, ni byiza kwihererana nayo. Bariza umuntu mwicaranye ngo muherukana n'Imana muri babiri, agusubije ngo iki? Ariko ubundi reka mbabaze, abantu bafite abafiance bari hano cyangwa se abagize abafiance, kujya kuvugana na fiance biravuna? Umva ngo abahungu bavuga make. Iyo bagiye guhura na fiance ibyo bavuga ntibigura. Nase niba Imana ari fiance wawe, ni gute bikugora kujya kuvugana nawe? Peya munani ni praise, gushima. Praise and worship, gushima. Gusenga bikwiye kuba biri mu ishimwe, apana gusa kuvuga ibyo ushaka kwigukemurira, ahubwo ukwiye no kwiga kwishimira. Umubosi umwe ngo yari harubaka inzu ndende, ni agatekerezo numvanye abavuga butumwa namwe mushobora kuba mufite ukundi mwakumvishe. Ngo yari harubaka inzu ndende, hanyuma abakozi bamanuka hasi kwa kuntu bajya gushaka avoka n'imigati ni hasi cyangwa babagemuriye simbizi. Hanyuma ari hejuru ku nzu abona inzoka nini iriho irasatira abakozi aho bicaye.
bosi hejuru yari afite imigati ariho ararya atangira kuyibajugunyira hasi bagwanira imigati barayitoragura barayirya batarebye aho ivuye hanyuma afata ibyo yari afite byose n'ibiceri afite arabibajugunyira barabigwanira ntibareba aho bivuye kandi inzoka iriho iregera aravuga ati abakozi banjye ni gute ndibo bakize inzoka ahita afata ibice by'amatafari atangira kubatera uwagikubise agahita areba uwumuteye amwereka inzoka ubu babajugunya imigati ntimwashima imana yaguhaye diplome ntiwashima irakugaburira ntiwashima irakwambika ntiwashima utegereje igice cy'itafari uzi ko ari abantu basenga gusa ari uko bagize ibibazo umugabo umwe yajyaga tubona kera tukijya gusengera mu misozi bicemewe kera ubu ntimuzabikore bihanwa n'itegeko noneho arangije akajya tubwira ariko ngo namwe muri yahura ngo nijoro ngo mwigomwe ibitotsi ngo mukajya gusengera hatemewe ngo nk'ubu sujyanye ku nzoka bagira logique icyabaye ni iki business yakoraga yarahombye inzu ye bayiteza cyamunara ahita aratubwira ngo handi musengera muzantwareyo kare kose yaza bitaragira muri cyamunara mwakwize gushima koko iyo hari amakuba akaza ibyago byinshi ujye wiga kubara imigisha bizagutangaza ukuntu ari myinshi imana birayinezeza iyo utayisaba gusa ahubwo uyishimira n'ibyo wakoze mu buzima bwawe ibintu ufite bigoye si byinshi ni bike cyane ukurikije ibindi imana yakemuye ubu wagarura agafoto ko mu myaka 20 ishize wasanga ufite ishimwe imana yakoze ibintu bikomeye nubwo abantu batagishima peya cyenda ni power imbaraga gusenga kuba mwimbaraga gusenga bigira imbaraga ndibuka Petero yafunzwe Herode yishe Yakobo ngo abonye ko binejeje abayuda yiyongeza Petero hanyuma ngo abitorero ngo bahita bajya mu cumba barasenga aho basengeye aranyeganyega Marayika ahita manuka muri gereza abwira Petero ngo ambara imyenda yawe nkurikire abera babyanze ntabwo uri bupfuye umuzi aka mbabaza ubu nta bintu dukwiye kwanga ahubwo turabyanga turi bande ubu se turamutse tubyanze Imana ntiyabyanga muziki ni Imana ikeneye abantu bashobora gusenga aho basengeye hakanyeganyega gusenga bigira imbaraga mutekereze Herode niba mwaramusomye mukumva imbaraga yari afite Herode yaje kwifatira nk'umugabo wawe n'abajepe akaba ari umwitwarira akamufungira hagati y'abajepe 16 hanyuma uyu muntu batwaye umugabo we Herode yatwaye agahita azana akavuga ati mumfashe gusenga nyakubaho Herode niwe yaje mu rugo n'abamurinda batwara umugabo wanjye muziko twamubwira ngo nta kundi tumusengere yezwe imana imuha ubugingo buhoraho kubera ko tuzi ubukana bwa Herode ariko nagiye ngo mubwire abantu twateranye hano ukundi kurahari abera basenze ntimukavuge ngo nta kundi imana ishobora kuzura n'uwapfuye ukundi kurahari imana nabonye abantu babyaye nta matrice bafite mu nda umubyeyi umwe yarashatse hakugira ngo asame agira ikibyimba muri matrice mu nda hose agiye kwa muganga bapibye basanga inda yose yuzuye ibibyimba icyabaye ni iki bahise bamubaga diligence avuye mu kinya bamubwiye inkuru ebyiri baramubwira ngo inkuru ya mbere ikunezeza ntabwo ugipfuye wishwe n'ikibyimba murabizi ko biriya bibyimba byo mu nda bizana anemi amaraso agashira hanyuma baramubwira ngo inkuru ya kabiri ntukibyaye twagukuyemo nyababyeyi arataha yarakijijwe arihangana hashira imyaka rimwe batumira umuvugabutumwa nk'uko naje hano hanyuma uwo muvugabutumwa acumbika mu rugo rw'abo bantu bakunda kwakira abashitsi nta muye mukora imirimo myiza ntawe uzamenye ko izagutabara byagenze hanyuma ku cumweru giterane gishoje umumama yiherana umukozi w'Imana
ambwira ngo umukozi w'ima ngiye nkubwira gahinda afite ndabizi ko ntazabyara barambaze bakuramwe indi byara ariko agahinda k'umwana kagiye gutuma nsara uwo mukozi w'imana yarihutaga ahita asenga isengesho rigizwe n'amagambo nk'abiri gusa yaravuze ngo mana uri umuremyi nturarangiza kurema uyu mubyeyi umumara umubabara ahita aragenda nyuma y'amezi abiri umudamu batetse yumva biranuka kuruka bimumereye nabi ajya kwa muganga kureba wa muganga we yamubaza aramubwira ati muganga basigaye bateka nkumva isesebe wandebe ikibazo mfite muganga aramureba areba fayiro ye aramubwira ati mada agahinda k'umwana gatumye usara ni njye wakubaza ntuzabyara genda ubyakire hanyuma usohoke nakire abandi aramubwira ati muganga amafaranga ni ayanjye ndebera ndakwishura ntiyarebye agasanga harimo umwana nyuma yaho ntiyabyaye abana bane nimukajye muvuga ngo nta kundi ukundi kurahari ibintu siyansi itemera twebwe tubyemera nk'imbaraga zikiza siyansi ntemera ko kanseri ikira ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire abantu basenze neza kanseri yakira gusenga harimo imbaraga narwaye nambara rupe amaso yarapfuye ntarebe hanyuma naragwaye igifu banyandikira ku kibaga naragwaye mara amezi atandatu mu bitaro nanyweye ibinini 960 umunsi umwe umuntu ambonana igisashe cyuzuye ibinini aravuga ngo ushobora kubaho ubu buzima dusenga Imana nyamana ahita afata ibinini aransengera ahita arabita nakizubwo igihe bari banyandikiye kumbaga igifu umukecuru twasengana yarampamagaye arambwira ngo ugiye kubagwa ku myaka nk'iyo ufite nari mfite nka 16-18 ngira ngo hanyuma arambwira ngo bakwandikiye kukubaga nti ngo ejo bari kuzambaga ku wa mbere ku wa gatandatu arampamagara nsanga atetse ibiryo byose muganga yambujije yari umukecuru w'umunyamahane mu mwuka cyane ugira ama igitsure asengera ibiryo nibwo bwa mbere numvise umuntu usenga gutyo abwira Imana ngo mana ibi biryo ubihindura umuti wo kuvura erega abantu bazinanye n'Imana ntibarondogora kuva uwo munsi igifu gikira ubwo kugera uyu munsi uzirupe igihe nazitaye 1998 mu bibare kuri rya zuba turi hanze umukozi w'Imana yaraje arambwira ngo kuramo kuva uwo munsi nkira amaso imbaraga z'Imana zirashabaho mu mana haba mwimbaraga pe ya 10 ni practice gusenga ntibabivuga gusenga barabikora dufite abantu bazi kuvuga amasengesho ariko batazi gukora amasengesho gusenga ntibabivuga gusenga barabikora abantu bazi kwigisha gusenga we batayaheruka bazi kuririmba ukuntu basenga ukuntu amasengesho akora imirimo ikomeye ariko pratique yo gusenga niyo yatunaniye nigeze gusengana n'umuntu arasenga kandi uwo munsi nari ndi mu mubiri pe twagiye gusengera ahantu ku musozi noneho dutangiye gusenga ngiye mpita ndasinzira namwe mvuye umuntu usinzira ku gasozi arasenga ngiye ndasinzira ariko nsinzira nsize numva yimukiye ahantu mvuge cyane ngo ahantu numva yimukiye ahantu iyo mu isi y'umwuka hanyuma ngiye ndasinzira hari nka saa yine y'ijoro nagarutse saa 9 nkanguka nsanga ntaragaruka hanyuma ndamwaragurika ndamutegereza ahagarukiye avuga amina ubwo umva umuntu yarasenze amasaha 4 adahagaze hanyuma turatahana yaraye mu ijuru naraye mu isi siko mushobora gukora 40 hano akagira abantu batazamenya niba mwaranasenze atarenze cya gice cy'umubiri amarangamutima n'umwuka ngo agere mu mwuka gusenga ntibabivuga gusenga barabikora
Amen. Hanyuma mu gusenga hari ibyifuzo bine by'Imana tugomba gusengera. Mwavuga ati eh ni Imana nayo igira ibyifuzo. Yego, Imana ifite ibyifuzo bine tugomba gusengera. Hanyuma ibyacu bigasubizwa nyuma. Icyifuzo cya mbere. Iyo ngiye kuvuga byanditse muri Matayo 6:9-13. Iryo sengesho rivuga ngo data wa twese. Icyo ni icyifuzo cya mbere. Icyifuzo cya kabiri, izina ryawe yubahwe. Icyifuzo cya gatatu, ubwami bwawe. Icyifuzo cya kane, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba. Muzi ukuntu musenga nabi, ntabwo muzi ibibanza n'ibiheruka. Nusenga mu nyungu z'Imana, ibyawe bizasubirizwamo. Ana yaravuze ngo numpa umwana nzamukugarurira buwawe iteka ryose. Imana yari ikeneye umutambyi, Ana yari akeneye umwana. Biba kimwe kwa kimwe, Imana ihitira musubiza. Niba ushaka ibyo kukwemeza abandi, niba ushaka ibintu byo kuguha icyubahiro wowe, apana guha icyubahiro Imana, ibyo bintu ntabwo bizasubizwa byoroshye. Niba dushaka gusenga neza, dukwiye kubanza kumenya Imana ni data wa twese. Yesu niwe wa mbere yahishuwe ko Imana ari data. Dukwiye kumenya ko Imana ari data. Haleluya. Iri jambo ndarikunda cyane. Ni data w'abakire, ni data w'abakene. Ni data w'abize n'abatarize. Ni data w'abafite base n'ise w'impfubyi. Ni data w'Abanyamerika n'Abanyafurika. Ni data wa twese. Tumufiteho uburenganzira bungana. Iyo usenga ufiringa papa, wumva urimo kubwira papa. Cyangwa wibwira nk'Imana iri ahantu. Nigeze kuvuga akantu nabonye ku mbuga nkoranyambaga karasirikiye. Mwari muzi impamvu abarokore basenga basakuza. Ni urwego rw'ihahamuka bafite. Ni cyo kigero cy'ihungabana bafite. Kubera ko uramutse usenga data, wumva ari papa, wayibwira nk'uko muganira, ntabwo wabanza gusakuza nkiri kure. Ni ucecetse utavuze ibikumva, muvuge cyane ngo ibikumva. Ntabwo bisaba ngo usakuze cyane. Imana ni data. Imana ni data. Haleluya. Imana ni data. Ni data. Uburenganzira abandi bayifite nibwo nange nyifiteho. Ni umubyeyi w'imbabazi. Ni data wa twese. Data wa twese. Hanyuma inshingano mfite ni ukubaho ubuzima buyubaha. Nusenga data, ukwiye kubaho n'ubuzima bumwubaha, butamusuzuguza muri sosiyete. Ubwiyo wasuye fiance, uko witwara bigaragaza niba waramenye data cyangwa utazi kubaha izina rye. Iyo bakugaruriye bakaguha arenze, nibyo bigaragaza ko wubaha izina ry'Imana cyangwa utaryubaha. Meruka kumva ubuhamya, nubwo ntabivuganye n'uwabumpaye ko nzabuvuga, ariko ndashaka kubuvuga. Uyu muntu yari ashonje, hanyuma ashonje ajya muri, aravuga ati n'ubundi ngiye kugwa mu nzu. Arasohoka aba yiyenzayenza nk'ahari ahantu abantu bose batemberera hasanzwe. Aho hantu ahatoragura ikofi. Iyo kofi ayisangamwo amafaranga menshi y'amadolari. Ntimwumva ko ashonje. Hanyuma asangamwo na carte de visite ya nyiri kofi. Asanga n'umuntu, umva ntabwo yarazi uwo ari we. Nta nubwo byigeze bimunyura no mu mutwe. Afata telefone ahamagara wa wundi. Asanga n'umuntu udahamagarwa. Nubonetse wese. Arangije aravuga ngo nitwa runaka natoye ikofi yawe. Mushobora kumbwira aho muri nka yibazanira. Ahita aramukupa. Nta nubwo atumye arangiza kuvuga, kuko ni umuntu nyine udahamagawe. Icyabaye ni iki? Bukeye arongera arahamagara. Aravuga ati ariko unsakurize urinde. Aravuga ati natoye ikofi yawe irimo amafaranga menshi y'amadolari. Arangije aramubwira toke, fata taxi, hanyuma ubwire uwo mutaximeni akuzana ahantu hitwa gutyo.
arangije aragenda umwana agiye kubona bona agoswe n'abantu bakomeye barinda aho hanyuma baramusaka mu buryo buhagije ariko hanyuma arinjira yicara kuri metero nyinshi zaho uwo muntu yicara aramubwira ati zamura ikofi yawe arayizamura arebye asanga niye koko avuga ati wayikuye he aravuga ati nayitoraguye ahantu hitwa runaka yibuka ko yagiye gutembereza abana uwo muntu nyine yagiye gutembereza abana aho bahaci niho yataye ikofi ahita aramubwira ngo mva iyo kofi yanjye ndayikunda bayimpayeho impano fata ayo mafaranga arimwo uyakuremo uyashyire mu mufuka wawe hanyuma iyo kofi uyimpe arangije aramubaza ngo ni izihe mbaraga zagushoboje kubona amafaranga angana gutya ukayasubiza kandi ukenya aravuga ngo ndi umukristo navutse ubwa kabiri ndi umwana w'imana hanyuma aramubwira ngo nemeye kukubera so ibintu byose uzakenera nzabigukorera uwo muntu ageze ahantu hashimishije ageze ahantu heza cyane ubuzima bwahindutse ubwo dukeneye abantu byibuze babizeko bubaha izina ry'Imana bijya bimbabaza iyo numvise telefone bayibiye mu rusengero birambabaza cyane umuntu akibigwa telefone hano ahantu hera umuntu akava mu rugo aje kwiba muratinyuka data wa twese izina ryawe ryubahwe tugomba kugira discipline mu kubaho hanyuma dukwiye kuberaho kwamamaza ubwami bw'Imana dufite abantu b'abakonsomateri aza hano bakamwigisha ku wa mbere icyumweru kigashira umwaka ugashira n'utahuka ugashira atarazana umuntu n'umwe kuri Yesu adashobora no gushira kuri stati afishe y'igiterane kubera ko ntazi ko abereyeho kwamamaza ubwami bw'Imana hanyuma icyifuzo cya kane iby'Imana ishaka biwe mu isi nk'uko biba mwari muzi ko tubereyeho kwemera ubushake bw'Imana abarokore barabesha ngo ubushake bw'Imana burasharira ariko barabesha hasharirirwa kamere niyibangamirwa ariko ubushake bw'Imana ni bwiza umuririmbyi w'ikirundi yaravuze ngo iby'Imana ishaka nibyo byiza nzabikunda kuko ari izi byiza Imana nize ejo hawe hazaza nize imigambi gufiteho ukwiye kugendera mu migambi y'Imana yateguye kuva kera hanyuma rero inyungu zacu enye icya mbere iduha ifunguro ry'umunsi icya kabiri iduharira imyenda yacu icya gatatu ntiduhana mu bitwosha icya kane ubwami n'ubushobozi bigaruka ku Mana iteka ryose amen haleluya nta kintu kigoye ku isi nko kwigisha abantu bashonje icyo kintu kigora ku isi ariko njye nta n'ikibazo mfite hano muri iteraniro ringana gutya Imana ntiribureke kumpa byibuze umuntu umwe aribwo mvura urimo ndi kuvuga ntabwo namubura umwe ndamubura ye kubabwira inzitizi z'amasengesho mpite nsenga hanyuma mbareke babwira inzitizi z'amasengesho inzitizi ya mbere ni icyaha umutima uri mu icyaha ntusenga uzamura akaboko warubwiye nko gusenga ugahita ubona urimo gukura mu inda n'urugendo rwose wakoze ngo iyo ndivemo amasengesho agahita apfubwo uzamura akaboko warubwiye nko gusenga ugahita buka ukuntu wasambanye n'ukuntu byatangiye n'uko byashoje bigahita byanga ubwo umutima uri mu icyaha ntusenga murebe hano mbabwire mwari muzi ikintu kiri ukuri umutima ntujya ruswa nta kintu wakora ngo uhe ruswa niba waricaye ahantu uvuga abandi cyangwa waribye umutima uri mu icyaha ntusenga buriya mwari muzi impamvu dusenga dusakuza ngo ducecekeshe ibidusakurizamo nyine ugerageza kubicecekesha kugira ngo biceceke ariko uramutse uri safe umeze neza nta nubwo wasaguza umutima ntujya ruswa umutima uri mu icyaha ntusenga icya kabiri
namaganya amaganya y'isi. Iyo ufite amaganya y'isi muri wewe ntabwo wasenga ngo bikunde. Yesu yavuze ngo ntimukiganyire akadomo. Yaravuze ngo kwiganyira ntishobora kuba kuzana hangana n'urutoki. Mwari muzi inkuru mbi, kwiganyira bizagutera igifu, bizagutera umutwe, kwiganyira bizagutwara ibitotsi, kwiganyira uzajya wumva hano wikoreye nk'ibiro 50, kwiganyira bizakomeza imvi, kwiganyira bizagukuraho umusatsi, uzamera uruhara. Mariko guhura n'umudamu umusatsi wose wapfutse yambaye perike kubera amaganya y'isi, kandi ntibyigeze binakemuka. Undi twahuriye kwa muganga baramupima, afite imyaka 30, baravuga ngo amagufa ye hano ngo ameze nk'umukecuru w'imyaka 80. Hari undi mperuka guherekeza kwa muganga kuko muri counseling harabo dutangiza tubasaba ko bajya bakabatangiza imiti. Hari undi yagiye kwa muganga bapimye umunaniro w'ubwonko, baravuga ngo ubwonko bwe bumaze imyaka 10 budasinziriye n'umunsi umwe kandi buri joro arasinzira. Effectivement hashize imyaka 10 amenye ko umugabo amuca inyuma. Kuva amenye ko umugabo amuca inyuma ubwonko ntiburongera gusinzira. Nubwo umubiri usinzira ubwonko buhora burodinga bushaka igisubizo bwabuze. Kwiganyira bizakwica, ntugatindane nabyo, ni bibi, bizagutera diyabete, umutima uzibana, uzagira stroke kubera kwiganyira. Inzitizi z'amasengesho, iya mbere ni icyaha, iya kabiri ni ukwiganyira, iya gatatu ni ubwoba. Nari mvuze ngo ubwoba, murebe hano, muzi ukuntu umurozi aroga umuntu bigakunda. Satani ategura umurozi, hanyuma agahita ajya mu mutima w'uzarogwa akabibamo ubwoba, hakaba hahita haba connection y'uroga n'uzarogwa. Iyo Satani ateguye umurozi agasanga uzarogwa araramya arasenga yuzuye umwuka, niyo bamushitse bimwe bakora by'ugushika bamubona, niyo bamuhamagaye ntiyitaba, kubera ko ikirere arimo gitandukanye n'ikirere cy'isi y'umwijima. Nimutakuraho network bazabaroga, bazababasha. Ariko turi ubwoko butavumika, turi abantu Satani atapfa kwigabiza uko abonye, kubera ko ntabwo batubona nyine, ntabwo badushikira. Inzitizi ya kane y'amasengesho ni ubwibone. Ari mvuze ngo ubwibone, nabonye abantu bazi gukira, bazi gukira pe. Nyine ukabona yabonye amafaranga, ukabona n'ukuntu atambuka, n'uko avuga, n'uko aseka, arasa nk'uyafite. Yo, angahe se wakabyara? Ubwibone bubanziriza kugwa. Imana igwanya. Petero 2:5-16. Mwese mukenyere kwicisha bugufi, kuko Imana igwanya bibone, abicisha bugufi Imana ibahera ubuntu. Mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, izabashyira hejuru mu gihe gikwiriye. Hari umugabo witwa Nebukadineza yubatse Babuloni bigezweho by'ico gihe. Yubaka utuzu 260 mu kirere tw'abarinzi b'umugi, yubaka ubusitani mu kirere, warangije ikomanga mu gatuza aravuga ngo Babuloni yange umugwa umpesha icyubahiro. Imana yumva ntirimo. Yumvise itarimo, uzi ikintu yakoze? Imana yabwiye malayika ngo genda ujye kumunyigishiriza. Amukura hagati y'abajepe bamurinda, malayika amukura hagati y'umugore n'abana, amutwara mu ishyamba nka Nyungwe, arangije akora ku bwenge amusigaho. Noneho marona umwami mu ishyamba, ntabwo bisobanutse, atagira n'abamurinzi. Ntekereza ko yumvishe ashaka nko kwicara kugira ngo aruhure umugongo ahagaze igihe kinini atazi ko azahicara imyaka 7. Hanyuma ntekereza ko yumvishe kwicara bimuruhishije, akarambika nk'umusayi akaryama aho gato hasi atazi ko azahajyama imyaka 7. Izi kintu cyabaye ngo inzara zarashokomboye, amera ubwoya nk'ubw'inyamaswa, ajya ibyatsi
yibagirwa ibiryo byo muri Paruwayale. Kugeraho mu myaka 7 yahamaze aho ntihanteye ubwoba. Muze ahantu hanteye ubwoba nuko umugore we n'abana n'abayobozi b'igihugu ibihugu 127 ntibigeze bamenya ko umwami adahari. Byari bimeze nk'ukuryama no kwicura imyaka 7 yangana nk'ugusinzira ugakanguka mu gitondo utazi ibyabaye. Imana icuri ku bwenge abantu b'ibihugu 127 ntimwayiha icubahiro. Yitwa Imana ikora ibyo ishaka. Imana igwanya abibone. Uzibwira ngo witirire ibintu Imana yakoze. Imana ikunyuzijijeho umugisha w'urugo. Wenda ni wowe winjiza menshi uwo mudamu. Cyangwa ni wowe winjiza menshi uwo mugabo. Ugatangira kuvuga ngo ni njye wabagize. Ni njye ukora cyane. Mbega ubwibone. Usupfuye twahita dupfa. Inzitizi ya gatanu y'amasengesho ni idini. Ni idini. Idini ntabwo ritwigisha guhinduka no gusa na Yesu. Rikaresa amarangamutima yacu gusa. Hanyuma bagaturisha tugataha. Iyo tuvuze idini tuba tuvuze inyigisho z'ubuyobe. Tuba tuvuze abantu batigisha abantu babageza kuri Kristo ahubwo aho kugira ngo bahindure abantu kuba bigishwa, bahindure abantu kuba bayoboke babo. Njye numva abantu bahamagara abantu ngo muzazi wacu ngo dufite ikiganza gishushe. Twirukana inyatsi n'akarande n'imivumo n'amadeni ibintu byose muzazi. Yo. Bantu bima abapasiteri ntabwo tugomba kubwira abantu ngo nibaducamo nibwo bazagera kuri Yesu. Twebwe turi icyapa cyereka abantu ngo ku musaraba ni hariya ugiye wakirirayo. Turashaka kugarura umwenda ukinza hera kandi umwenda ukinza hera waracitsemo kabiri. Muzi impamvu Yesu yaciyemo umwenda ukinze mwo kabiri akawucamo. Uriya mwenda wari uremere wapima ibiro 300. Kubera iki wacitsemo kabiri? Imbere ya Yeremiya ahera cyane higiri hari isanduku y'isezera. Hanyuma mu gihe bajya mu bunyage bw'imyaka 70 ntabwo bazi neza aho Yeremiya yahishe isanduku. Bagumizaho rido abantu bagumya gutamba ibitambo kandi hijya hari ubusa. Nta sanduku ihari. Kandi isanduku yari ihagarariye kubaho kw'Imana. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo urwandiko rw'imihango yarukujeho kubamba ku musaraba. Muzi impamvu icyo yashaka gukora? Yashaka gukuraho rido ngo yerekane ko hijya ntakiriyo. None twarayigaruye pe. Rido twarayigaruye. Twagaruye imihango. Murabizi mbabwire. Niba kubaha Imana twakunganya n'ijipo n'igitambaro n'ikoti na kostime n'umusatsi n'amaturo na iyo mana yabiciriritse. Imana n'ubumana bwayo n'imbaraga zayo n'ubushobozi bwayo ugahita uyizingazingira mu mihango. Ni reka mbasabe muzaba abana b'Imana ntimukaba abanyedini. Kuba umwana w'Imana ni byiza. Hanyuma mu gihe cy'intumwa ngiyo bigishwaga ngo basubira mu rugo ngo bakareba ko bigishijwe ibiri ukuri. Imana ishimwe ko yaduhaye Bibiliya mu Kinyarwanda aho ushobora kumenya ngo ibi biri ukuri, ibi ntabwo biri ukuri. Inzitizi ikurikiyeho ni ubutamenya, ignorance, ubujiji. Ubutamenya ni ikintu kibi. Ejo nababwiye ngo Imana yabwiye Mose ngo namanike inzoka ku giti abayireba bose barakira. Hanyuma Bibiliya iravuga ngo baranga. Umuti wari uwo gusa, gukura amaso hasi no kureba ku musara ku giti. Hashize imyaka mu Rwanda umusaraba umanitse ariko benshi baranze. Indi nzitizi ni ubuyobe. Ubuyobe ni ikintu giteye ubwoba. Uyu mujyi wuzuye ubuyobe ku kigero ntababwira. Bamwe bigisha ubuntu butangaje. Ibyaha twakoze kera nibyo dukora ubu, nibyo tuzakora ubutaha. Byose byarababariwe. Ushaka wakwiba, wasambana,
wanywa inzoga ibintu byose wabikora niba ubuntu twagiriye wo gutwemera gukora ibyaha ntabwo tuzubona ico buvuze ubuntu buzanira abantu bose agakiza bwarabonetse bwatwigishije gusa na Kristo mwabakobwa umunsi wagize ibyago ugashaka umugabo w'umunyabuntu yemera poligami no kuguca inyuma umutima uzakurya umunsi wagize ibyago ugashaka umukobwa w'umunyabuntu akajya kuvanga n'abandi bagabo nibwo uzamenya ko ubuntu ari bubi ibyo bita ubuntu umunsi yatashe yasinze yitwa umukristo ugataha yazinyweye nibwo uzamenya ko ubwo buntu buzana ibibazo ibyo mvuze ni bimwe mu buyobe buri hano mu madini hari inyigisho nyinshi z'ubuyobe hanyuma nzitizi ya nyuma ni bikomere bitakize ibikomere bitakize nagiye mbigarukaho kimwe mu bintu bisenya umuryango bisenya imibanire y'abantu n'abandi ni n'ubuzima bushingiye ku bikomere Yesu ntakize ibyaha gusa akiza n'umutima ukomeretse muri bukaho twatangiriye twigishe gusenga nababwiye ibintu bine Yesu yakoraga buri munsi gusenga kwigisha sosiale no gutegura abigisha hanyuma nababwiye pe icumi twakoresha mu gusenga babwiye inzitizi nk'umunani z'amasengesho hanyuma nababwiye ibyifuzo bine by'Imana bigomba gusubizwa nababwiye n'ibindi bine duprofita Imana ikadusubiza natwe duhaguruke dusenge Mana twigishe gusenga dushoboze kubaho ubuzima busenga niwo muyoboro wonyene wadushireho kugira ngo duhure nawe ritorere mu masengesho y'iminsi 40 ntabwo tugomba gusenga by'umuhango tugomba gusenga bizana impinduka tugomba gusenga bitadusiga uko twari tumeze tugomba gupersevera tugaca mu nzitizi zose tukagira ku mugisha wa Aburahamu tukagira ku masezerano wasezeraniye abagukunda utubabarira igihe cyose tudasenga utubabarira intege nke zose twagize mu gusenga dushoboze kubaho ubuzima busenga mu izina rya Yesu